Hello, nongeye kubaha ikaze kuri Hano Media. Mazina yanjye Turadukunda Christian nkuko mumaze kubimenyera. Bahaye ikaze rero kuri channel yanjye. Ndabashimira kuba mukomeje kureba izi video nkora ndetse n'abantu bakoze subscribe mwese ndabashimira. Nawe niba uje ari ubwa mbere kuri no YouTube channel utarakora subscribe yikore niyo nkuru ikomeye waduha. Uyu munsi rero ngiye kubereka ukuntu ushobora kuba wasangira n'inshuti zawe file cyangwa se gusharinga file nkuko twabyita mu kirimi cy'amahanga ukoresheje uyu mugozi wa internet cyangwa se wo bita Ethernet cable cyangwa se wo bita internet cable mu bisanzwe tutagiye kukomplika ibintu. Vuga ngo biroroshye cyane rero ngiye kubibereka muri steps zorohereye cyangwa se zoroheje nkuko musanzwe mubibona ku ma video yanjye. Nkaba ngiye kubereka uburyo bubiri. Uburyo bwa mbere ni uburyo bwo kuba wakoresha aka kantu bita switch. Aka kantu ikintu kagufasha ushobora kuba wacomekaho machine imwe kuri kano kantu. Noneho izindi machine zikaba zajya hano ukabasha kuba wafata machine imwe akaba ari sharinga, noneho izindi machine zikabasha kubona file. Cyangwa se gufata uyu mugozi ukawufata ugacomeka ku machine imwe ugacomeka no ku yindi machine. Ari byo tugiye gukora uno munsi rero. Nuvuga ngo iyi exercise tugiye gukora cyangwa se ibi tugiye gukora bya applying rule yitwa FTP cyangwa se protocol yitwa FTP yitwa File Transfer Protocol mu ndimi z'amahanga. Akaba ari protocol idufasha gusharinga file tubana ku machine imwe cyangwa se kuri device imwe tujyana ku yindi. Noneho ibintu turi bukenera uno munsi turakenera uyu mugozi, dukenere computer ebyiri zikora neza, tugikenera n'ahantu na port yitwa RJ45 ari yibasha kwakira uyu mugozi. Hari machine zazo zitayifite bigasaba gushaka adapter ya RJ45 ukayicomekaho urangiza ugatushyiraho no mugozi onto nawe ugahita ubasha ku accessinga RJ45. Noneho rero ndagira ngo ducomeke no mugozi mu machine noneho tubone gukora izindi processes ziri imbere cyangwa se izindi nzira ziri imbere kugira ngo turebe ukuntu bikorwa. Okay, noneho rero tugiye gufata no mugozi wacu tubuhambure kugira ngo tucomeke nyine kuri ube muremure. Urabona ko hano babaye mutoya. Niturangiza ngiye gucomeka muri desktop, ncomeka no muri laptop. Mwana ko nazanye laptop yindi hano ntago yari hari mu kanya, ariko byose biba biri hano hafi yanjye nta kibazo. Noneho tugiye gucomeka, ngiye guhaguruka ncomeka muri desktop. Ngiye no guhita nza ncomeke kurure neza nitonze, ncomeke muri laptop yanjye. Laptop yanjye mugozi wayo wa internet ucomeka inyuma. Urumva akantu kari buvuge ga click, urabyumvishije no gutyo ubufashe neza. Noneho bukimara gucomeka rero utegereza nyine ko iba established ukaza ku icon ka network. Reka turebe. Yego. Okay, reka noneho dukomeze turebe izindi processes ziri imbere. Okay, noneho rero urabona yo uje hano ku icon ka network ugakozaho urabona ko yanditseho ngo identifying, ariko nta kintu bitwaye. Ukoraho right click ukajyanitse ngo open network and internet settings, ukahakanda. Iyo umaze kuhakanda hafunguka gutya. Ureba hano ukareba hano ndetse ngo change adapter options. Okay, none urangije hano urahakanda. Maze kuhakana waranditse ngo Ethernet. Ethernet ni ya mugozi wacu. Ubona ko ingeri desktop iri kunyereka ko ari Ethernet gusa, ariko iyi ngiyi ifite na wireless. Noneho rero tugiye gukora right click kuri Ethernet yacu, tujyanitse properties. Ntumenya kuri properties turajya handitse ngo Internet Protocol version 4 cyangwa se TCP/IPv4. Tuhakanda. Nitumara kuhakanda tuzajya handitse ngo properties nanone. No handitse ngo obtain IP address automatically cyangwa se ngo use the following IP address. IP address rero kuba tayizi ni address ihabwa buri device cyangwa se buri gikoresho kiri kuri network. Rero ntabwo nshaka ko mutekereza cyane ngo mwibaze ngo ni ibiki, kuko ni ibintu biri technique cyane. Ushaka kubimenya wenda yazakura ubushakashatsi bwe, ariko reka mbereke izo mushyiramo kugira ngo dukore irigerageza ryacu rirangire. Turakanda kuri kano twandikemo IP address. Reka nshyiremo 192 kadomo 198 I mean. Hano dushyiremo wenda 10. Okay, hano dushyiremo wenda rimwe. Hano iyo umaze kuzuzamo iyi IP address ko ibi bizaza bifite amaklase, iyo ukanze hano subnet mask yijyanamo, ubona ko isi yijyanamo. Noneho dukenera niyo bita default gateway. Default gateway kuri buri machine yose je kuri network ziba zisa. N'ubuce tugiye gusharinga zigomba kuba zisa. Reka dushyiremo 192 168 dushyiremo 10 kuzigomba kuba ziri kuri subnet imwe. Dushyiremo noneho hano reka tuyihe
dushyiremo 5, sibyo? Ubwo izi address tugomba kuzifata kugira ngo niba twahereye kuri rimwe indi mashini ize kuba 2, okay? Ndakeka ko turi bubyibukiranye, okay? Kana ntunge hano hande okay, hande close, nindangiza hano hande close nanone, ndangiza hano hande close. Nge no ibyo nakoze kuri no mashini ngiye kubikora no ku yindi mashini. Bo twagiye tudatinze ajya kuri no mashini naho mbikore nkuko nabikoze kuri iriya nitonze kugira ngo bitaza gupfa. Ndaza kuri no network icon muri right click njya handitse open network and internet settings nk'ibisanzwe. Ahangaha tubigire binini, turabona handitse ngo change adapter options ngo twabonaga hariya. Tuze kuri ethernet yanjye ni iyi ngiyi, kuri right click properties, tujye hano kuri hano TCP IPv4 properties nanone. Naho reka nshyiremo IP address, katurebe 192.168.10. Hano ubwo turashyiraho 2, hano dukanda subnet mask rizana. Hano turashyiraho none ya default gateway nababwiye ko hano iraza kuba isa 10. Hano twashyizemo 5. None turangiye gukora ibi ngibi tuzakanda okay, tubiro dukande close. Hano tukiri kuri no mashini, iyi mashini niyo ngiye gukoresha sharing kugira ngo file ndi busharing hano ngerageze ku accessing ndi kuri no mashini. Bo twagiye kujya muri record disk, ndebe muri record disk yanjye hano ndebe file na sharing, wenda kan sharing yanditseho remi kan sharing yanditseho moved new. Ujyaho nyine kugira ngo sharing ukajyaho ukayikaho right click ukajya handitse ngo give access to, ukamanuka hasi handitse ngo specific people ukakanda. Hano bimaze kubona specific people rero handitse uraza hano ukareba handitse ngo everyone. Yo handitse everyone bivuze nyine ngo ni buri muntu wese ushobora kuzaba nyine afite IP yacu. Ugakanda handitse ngo add. Hano bimaze kugira add ubona handitseho ngo read and write, ukabona handitse ngo read gusa. Ubwo rero yari read ashobora kuba yareba iriya file ntagire ikintu kimwe yayikoraho, ntayisibe, ntayirenaming, ntagire ikintu kimwe, nyine ntagire action imwe akoraho. Yo hariho read and write abafite uburenganzira bwose bwo kuba yagira ikintu akora. Imaze gukora ibi ngibi rero wumva unyuzwe ibyo washaka gukora byose ubirangije, ukananditse ngo share. Gategereza gatoya ntabwo bitinda, nyine bibiri kugira ngo applying ziriya settings zose twashyizemo. Hano rero bino bimaze kuba rero utegereza ho gatoya biye kurangira ntabwo bitinda please. None nimara kurangira tujya kuri no mashini, reka dutegereze mu gihe biri kurangira tujya kuri no mashini tuyigeho iyi mashini yindi. Yo ni kubanza birangire. Okay, noneho bikimara kurangira rero ukananditse ngo done. Maze ukananditse ngo done rero ukatujye kuri indi mashini yindi, uraza kuri ino mashini yindi ukajyaho bita muri LAN. Kujya muri LAN ukanda ibuto ya Windows ukanda na R ubifatanyije gutya. Noneho ibi biba birimo hano urabisiba ukashyiramo ibyo ngiye kukubwira. Mushyiramo tuno dukonekto beramye tureba hano imbere gutya babyiko twita /, ugakurikizaho ya IP address y'iyi mashini apani iyi ngiyi. Sibye 192.168.10 yari ifite kangahe? Yari ifite 2. Ukabikora gutya. None imaze kubikora gutya uhita ukanda ngo okay. Sibyo yukanze okay, ubona akantu kameze gutyo nako ni folder yari igiye gufunguka, ariko dusabye icyo bita authentication. Ko tugerageje kwinjira muri no machine isitubwira ati ushyiramo username na password by'iyi machine kugira ngo turebe ko utagiye wenda kuba wakora ibintu birego. Kubera ko nzi by'ino machine rero reka mbishyiremo. Ubwo username yanjye ni Christian nk'ibisanzwe, izina ryanjye. No password ntago nayivuga. Okay, warangiza ugahita ukanda hano kuri okay. Hano cyamurukana kuri okay, urabona hari izindi folder n'amafile nari narasharinze kera nyine bitewe nuko machine yanjye ibikunda gukora mu mashini menshi cyane nka sharing amafile kugira ngo abantu benshi bayabone. Ariko yayindi yitwa moved new uri kubona ko irahari n'ama content yayo arahari. Bo nuvango rero nta bintu bigoranye cyane, urabona ko izi file umaze kubereka hano, kanongera nsubireyo. Izi file umaze kubereka hano ushobora kuba waza ugafatamo wenda tuvuge nk'ifoto imwe ukayopeninga ukareba content zayo.
ashobora kuba waza wenda ukayikopiya, niba wenda ufashe nk'ino foto ukaba wayikopiya ukaza ukayipestinga wenda nko kuri desktop, hano birashoboka. Urabona ko isi hagera mu gihe gitoya cyane. Rero urumva ko urabona ko ibi bintu bikenewe cyane kandi ukwiriye kuba wabimenya nk'umuntu nawe ukoresha computer buri munsi kugira ngo bikorohere. So rero video yari iyi ngiyi, ndakeka mwayishimiye. Niba mwayishimiye rero ntimugende mudakanze like, kandi rwose abantu baba bageze kuri no channel bwa mbere bakabona bakunze ibyo dukora, mujye mukora subscribe, kandi rwose n'abakomeza kutwereka ko mudushyigikiye turabazirikana kandi turi kubategurira ibyiza. Ndashimira buri muntu wese watumye ino video ibasha kuba yakorwa. Murakoze cyane. Aho